baratubujije kubikuramo baravuga bateganya ko amasoko yakongera tugakora niyo mpamvu banze ko dukuramo ibicuruzwa byacu ndahageze nsanga ahantu hose hahiye bajya gufunga rino soko twabimenye ari nijoro tuza mu gitondo tuje gukuramo ibintu banga ko tubisohora ntabwo tuzi impamvu banze ko tubisohora ariko ku cyanjye giti nkeka yuko bangaga yuko dushobora kubona ibindi bibanza ahandi ntitugaruke none hahiriyemo imashini yari mpagaze 250,000 yasikaga amasombe na tangawize harimo n'izindi ibindi bikoresha nakoreshaga ku ruhande by'umwihariko ndaba ari 300,000 muri rusange mpombemo hariya muri ranzi aba ni bamwe mu bakoreraga muri iri soko rya Steve Valley riherereye mu murenge wa Mwimpaho mu karere ka Nyarugenge ryaje kwibasirwa n'inkongi ahagana ku isaa 6:20 z'amanywa kuri iki cyumweru tariki 6 z'ukwezi kwa 9 bamwe mu bakoreraga muri iri soko kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko mu gihe hari harafunzwe kubera ingamba z'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 batigeze bahabwa amahirwe yo gukuramo ibicuruzwa byabo none bikaba bikongokeye mahangaha ibyo bavuga ko basubiye ku isuka basaba ko leta yakagombye kubafata mu mugongo bakaba bakongera kubona igishoro bakagira icyo bakora ya nitwa Bimana Kariste aba nari umwe mu bakodeshaga muri isoko rya hiye bamaze kumpamagara mu isoko rya hiye nge ndahaza nsanga riri gushya nsanga nakajagari negera nyiri isoko turaganira arambwira ati jyewe nanjye nahombye nta kintu nabamarira havuga nti nkanjye nimba ntanga 250,000 ku kwezi Hora mu buryo bwemewe habaza nyiri isoko akambwira ngo nta kintu agomba kumva uvuga ibintu nzabibaza nde nacuruzaga hamwe nari mfite amamashini ahandi nari mfite restora ahandi mfite agakantine nge nkibaza nti nimba nkora mu buryo bwemewe n'abagenzi banjye dukorana umuntu atanga imisoro mu buryo buzwi isoko ryakora ringana gutya nta bwishingizi rigira ntabwo bikunda nge nkavuga nti nkamwe icyo nabasaba nk'abanyamakuru turabatumye mutuvugira nk'abantu mwahageze mwabonye uko byabaye kurabona iki ni igihombo gikabije kabisa mahombye amafaranga anahashoye 3,608,000 mu miryango itatu yose rero umva ko ari ikibazo hari n'abandi nk'aba bose kinakomeje ndareba mbona abantu hirya bari hariye hariya nta muntu uza ngo anavuga ati ibintu bimeze gutya mwihangane tuzagira uko tubigenza umva ni ikibazo kabisa kubera iki ibintu utari warabikuyemo twaje kubikuramo baratubuza baratubwira ngo n'icyumweru kimwe ngo nidutegereze bamwe twanatanze amafaranga kugira ngo batazatanga amaseta yacu nuvuga ngo nimba ukorera ahantu bagafunga gutya tukajya muri karantene ni ukuvuga ngo niba irangiye utaratanze amafaranga mu icyo gihe n'ubundi seti bikibara bagukuramo bagashyiramo abantu nakoragamo hano muri Steve Valley ikibazo dufite ni ikihe ikibazo dufite ni ibintu byacu byahiriyemo baranze ko tubisora njyewe nari naragiye muri karantene kuri 14 ngarutse ubu narindi mu rugo ramamagara ngo isoko rahiye natumye umubyeyi wanjye banga kubasohora mu ibintu byari birimo harimo imashini zisya isombe n'isya ubunyobwa harimo amamesa harimo n'ubunyobwa nyine n'amasashe twaranguzaga ubu rero sinzi turi mu gihirahiro keretse mutuvuganiye nk'igihombo ntabwo cyaba kiri hasi 200,000 kuko imashini ebyiri zo zonyine ni 500,000 izo mari rero zigiye zirimo nazo tuzongewe ntabwo byajya hasi 750,800 icyifuzo cyacu ni uko mwatuvuganira byibuze hakaba ubuvugizi tukaba twareba ko niho imiryango yacu yari itegeye ubu njyewe umuryango wanjye nta kandi kazi ngira kugira ngo ubeho nahangaha nabaga mbiteze ibyo bikoresho byose byahiye n'amashini nibyo byamfashaga mu kazi kanjye yego nawe njyewe nitwa Umutoni Cynthia nacuruzaga muri isoko rya Steve Valley ikibazo ni umuriro inkongi y'umuriro hahiye nari mfitemo ibintu imifuka itatu y'ibitunguru mfitemo n'ubunyobwa umufuka na tangawizi umufuka ncuruza n'amafu y'ibikoma mbese ibyo byose nari mfite na tungurusumu nk'umufuka n'igice ariko byose biremo aha ngaha rwose mwaturenganura mukadufasha uburyo ki twabona ibintu byacu twagaruzwa ibintu byacu baratubujije kubikuramo baravuga bateganya ko amasoko yakongera
tugakora niyo mpamvu banze ko dukuramo ibicuruzwa byacu ndahageze nsanga ahantu hose hahiye cyakora mbaza nyiri ndaza ndareba nsanga nta n'ikintu na kimwe cyasigaye muri iri soko soko ryahiye ryose rirago n'amabati ajya hasi kubera ko nta kintu cyasigaye inkongi yatewe n'iki si tubizi ntago tubizi ariko inkongi yatangiriye hano ku muryango ku irembo y'isoko niho yatangiriye amazina yanjye nitwa Ntirampe ba Francois ye nakoranaga n'umudamu wanjye witwa Uwine Marceline akazi kanjye akazi kacu karako gusuka amasombe tangawize ubunyobwa ibintu nk'ibyo twari dufitemo amamashini rero dufite agahinda kenshi kuko ibikoresho byacu byahiriye muri iyi nzu baranze ko tubisohora ku munsi bafunga isoko rwose munyamakuru turifuza yuko twarenganurwa natwe tukagira icyo tubona ku bintu byacu byahiriye muri iyi nyubako bajya gufunga rino soko twabimenye ari nijoro tuza mu gitondo tuje gukuramo ibintu banga ko tubisohora ntabwo tuzi impamvu banze ko tubisohora ariko ku cyanjye giti nkeka yuko bangaga yuko dushobora kubona ibindi bibanza ahandi ntitugaruke none hahiriyemo imashini yari impagaze 250,000 yasukaga amasombe na tangawize harimo n'izindi ibindi bikoresho nakoreshaga ku ruhande by'umwihariko ndaba ari 300,000 muri rusange mpombemo hariya muri ranzi ukurikije ibivugwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bwatabaye bwangu nta cyizere cy'uko bano bacururizaga muri rino soko barimo kure yo kwarika ndetse bavuga ko basaba ko ari cyo leta yakagombye kubafasha nta cyizere cy'uko ari cyo bazafashwa uyu ni Esperance Nshutiraguma umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge wungirije kugeza ubu icyateye inkongi y'umuriro ntabwo kiramenyekana inzego zibishinzwe yaba abapolisi bashinzwe kuzimya umuriro yaba n'urwego rwa RIB rushinzwe gukurikirana nimba nta byaha byaba wenda birimo ni rwo rwakurikiranye uko inkongi y'umuriro yagenze baracyakurikiranira amakuru mu bantu batandukanye haba bari hano haba bafitemo ibicuruzwa haba n'abashinzwe kuharinda kuko nk'uko mubizi hari hamaze igihe harafunzwe kubera mu gihe cya COVID mu byumweru nka bitatu bishize hari harafunzwe kugira ngo tubanze tuhatera imiti ikuramo virusi cyangwa se tuhakorere navuga ngo isuku no kugenzura abahakoreragamo kugira ngo ikwirakwizwa ry'ubwandu bwa COVID rye gukomeza gukorwa rero biracyakurikiranwa ubu ngubu nababwira inzego zibishinzwe ziracyegeranya amakuru kugira ngo barebe impamvu nyamukuru yabiteye ku kirebana rero n'icy'abaturage bavuze hari harimo ibintu ubundi igihe twabasabaga kuvamo twabatumyeho tubaha ndetse umwanya uhagije umunsi wose bari bahari babikuramo bishiramo usibye akaduka kamwe kari kegereye hano hino harimo bitunguru nabwo twari twarabwiye kuza kubikuramo ntibaza ubwo rero babonye bihiye nibwo bibutse kuza kureba icyahabaye ariko mu by'ukuri twabahaye umwanya uhagije wo kubikuramo ndetse benshi babikuyemo bategereje igihe tuzababwirira cyo kongera kuza gukoreramo hari abavuga ko bari baragiye mu kato bagarutse ntibahabwa akanya ko gukuramo ibintu byabo bavuga ko kuri ubu basubiye ku isuka nicyo kintu niho bakoraga umugati basaba ko byibura nk'ubuyobozi bwabatekerezaho bukaba bwabaremera bukabaha igishoro ku cyifuzo cyabo hagiye gukorwa iki icya mbere kiri burebwe ni ugukora navuga ngo kugaragaza abo bantu bari kuvuga yuko bari bafitemo ibintu kuko bwaba ubuyobozi bwo ku kagari bwaba bw'umurenge n'akarere muri rusange turagomba kubanza kumenya ngo ninde muturage twabwiye kuza gukuramo ibintu akaba atari yarabikuyemo icyo mpamya ni uko atari benshi ari abo twahaye igihe cyo gukuramo ntibabikuramo ikindi ubwo ni ukubikorana ubushishozi tugasuzuma kureba koko abo batabikoraga aho bari bari mu kato bari babayeho bate kuko hari uwavuye ahangaha aragenda ariko akaba yari afite ukundi kuntu abayeho yarongeye gucuruza cyangwa yarongeye kugira ikindi kintu gikorwa akora rero hagati aho ni ukubanza kumenya ni bande no gukurikirana uko bari babayeho koko hano muravuga ngo mwababwiye kubikuramo ariko mwari mwavuze ko abafite ibibora aribo bagomba kubikuramo hari abo bafitemo imashini n'ibindi bikoresho wowe biragenda bikajya gukurikira hirya ubundi iri soko ni iry'imbuto n'imboga
kuwa wari ufite ibicuruzwa byari birimo navuga ngo bitabora ntago n'ubundi byagombaga kuhakorera ariko ntabwo ari benshi ntago bari bakoreramo mu buryo bwa nyabwo iri soko yafashe umwanya byahiye hanini ni ryari ririmo navuga ngo ibibora cyangwa se bya biribwa ariko bitamara igihe kinini ari nawo mpamvu twabatekereje ku mizo ya mbere tubabwira tuti baze bakuremo ibyo bibora kugira ngo bitangirike abagenda babicuruza nyakubahwa muyobozi kuko ko mwababwiye ngo baze bakuremo ibintu kandi muzi neza yuko hano hari harindi gutekano ndetse abaturage basabwa kutahagaruka ahubwo bagomba kwishyira mu kato ubwabo kugira ngo babanze bakurikirane transe z'icyorezo mwumva yuko ari ibintu bitari gushoboka ko baza kandi konsiyo mwabashyize hari uko ahubwo bagomba kwirinda kuva mu rugo baraje ku umunsi ukurikiye tubabwira bakuyemo ibicuruzwa byabo ndetse abenshi n'ababikuyemo baragenda twabahaye amasaha 24 babikuramo hanyuma bakomeza gukurikiranwa aho bari bari mu kato aho bagombaga gukurikiranwa rero ku ruhande rumwe ari nacyo dusaba abaturage muri rusange ni cya kindi tubakangurira buri munsi kumva no kumvira ndetse no gukurikiza amabwiriza baba bahawe kububo rero yarenze ku mabwiriza yahawe n'igihe aba yahawe cyo kugira ngo akore inshingano yasabwe ntabikurikize nabwo biba byabaye ikindi kindi ku ruhande rw'abaturage ariko turakomeza tubikurikirane by'umwihariko turebe tubereyeho abaturage tubereyeho no gukemura ibibazo byabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari amakuru yuko hano haba hari bari bafite byibura ubwishingizi bw'inkongi uburyo yaba ari nyir'umutungo yaba bakoreragamo badashobora kuba bagiye kuririra mu myotsi ubutumwa ku rwiyemezamirimo cyangwa abashoramari bo babwirwa gushaka ubwishingizi bw'inkongi bakaba abantu bindeba bo murababwira iki ni isomo kandi ni n'ubutumwa dutanga buri munsi urebye agaciro umuntu aba yahaye kaba kari mu gikorwa remezo umuntu aba yubatse ukareba n'ubwishingizi bakagombye kubishyira ku munzani bakareba turashishikariza rero buri muturarwanda ndetse n'abacuruzi abikorera by'umwihariko na ba nyiramazu nawe ufite umutungo iwawe kandi ukabuze agaciro kawo bagakwiriye kuwufatira ubwishingizi ubwo rero ntabwo inkongi y'umuriro iteguza n'impanuka kandi igihe icyo ari cyo cyose bishobora kuba yaza icyo tubashishikariza ni ukumenya ko buri mutungo wose wakagombye kujya mu bwishingizi kugira ngo mugane wanyu atazaba ari kuririra mu myotsi igihe ibyago nk'ibi byabaye hano yari hari ubwishingizi barabufite hari aho bari bafite ubwishingizi ariko hari n'ikindi gice kitari ntekereza ko cyari kitazigamiye ariko turabibaza bashobora kubaha amakuru ndavuga ngo yimbitse kuri byo kugeza kuri ubu icyateye iyi nkongi ntabwo cyari cyakamenyekana mu gihe abarikoreragamo basaga 600 bamwe bavuga ko bari bajyanywe mu kato ibintu byabo bikaba byari bigifungiranyemo aha ngaha dore ko iri soko ryari rimaze igihe gisaga ibyumweru 3 rifunzwe kubera ingamba z'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 BTN TV mu murenge wa Mwimo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi.